reka twongera tubasuhuze nshuti bakunzi bacu mudahona kudukurikira umunsi ku munsi mu makuru n'ibiganiro tubagezaho mu buryo butandukanye hano kuri Kigali Radio News. Nanone tugarutse mu makuru y'ikinyarwanda muri iki gitondo cyo ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024 ku munsi wa mbere w'icyumweru. Njyewe muri kuvugana ni Bwana Omar Shukuran, nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye kuri telefone. Bwana Wemba Emabre, umeze utumeze muvandimwe? Ndakomeye cyane. Bwana munyamakuru nshuti yanjye, aho uherereye aho ngaho mwese mumeze mute? Turaho hano mu mujyi wa Goma. Namwe mumeze neza muri ibyo bice bya Masisi, Sake n'andi? Mwaramutse amahoro. Turashima Imana, hano rwose ni amahoro, turaryama tugasinzira. Ariko nanone amakuru akomeje kugenda aba menshi muri uwo mujyi wa Goma uherereyemo. Kugira ngo twihuse cyane tudatindiye abakunzi bacu badukurikirana ku murongo wacu mugari wa Kigali Radio News, reka tugire rwose tubabwire, mbwire impfunyapfunyi wenda ugiye ufite, nanjye ndahita nkubwira mu minota mikeya kugira ngo tujye no mu yindi mirimo. Dore igitondo cyaje rwose, kandi ni igitondo gifite akazuba keza. Amakuru mfite rero nawe n'abantu bagiye baherereye mu bice byinshi by'umweru, akaba ari hafi ya Rubaya. Agace kitwa Bukumbiri habonetse rwose abazarendo bagera kuri 7. Bafashwe rwose, bafatiwe mu basivile biyoberanyaga. Amaze gufatwa rwose n'abatasi b'umutwe wa M23. Abangaba rwose bagiye mu maboko y'umutwe wa M23. Ayandi makuru adasanzwe afite mu gace rwose Karuhunga ahitwa Ruhunga, naho rwose umutwe w'M23 wakubitiye aba FDLR benshi. Amakuru adasanzwe, ayandi makuru ngira ngo ni mu bice bya kure cyane. Hejuru aha ngaha yazamwita mu masozi ya za Bitare. No mu misozi aha ngaha za Mukoto. Mukoto aho ngaha? Aha ngaha za Mukoto na za Kibarizo. Ana akomeje kubera ibikorwa bitandukanye biri gukorwa n'umutwe w'M23 aho iri guhangana n'aba FDLR by'umwihariko n'aba wazalendo, aho uri kubona yuko ibikorwa bikomeje ku mutwe w'M23. Numva ibintu rero ari hatari muri ibyo bice byose. Rero nanjye muri iki gitondo reka tugende tunihuta mugane duhereza abantu apudete mu buryo butandukanye tudatinda. Ndakumenyesha ko ubu ngubu igisirikare cya FARDC cyariye Karungu bitewe n'uko bakomeje kugira umujinya kubera uyu mutwe wa M23 ukomeje kwigarurira ibice bitandukanye. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu uyu munsi hano mu mujyi wa Goma hateguwe abasirikare bagiye guca mu kiyaga cya Kivu bakajya muri Side Kivu gutanga ramforo ku basirikare bari basanzwe bari muri Side Kivu kubera ibi bice byarumbishe byarangije kwigarurirwa n'umutwe wa M23 wa ikiriya gice kiri hafi nyine za Minova, urabizi neza ko ari muri teritwari ya Karehe. Ni ukuvuga ngo haje abasirikare baturutse Rubumbashi, hari n'abandi bake baturutse Kinshasa, ngo barangije kubona yuko ngo Kivu y'Amajyepfo nayo ngo igiye ngo kubisibaniro, kandi ngo ikaba igiye gufatwa n'umutwe wa M23 mu buryo butunguranye. Nuko rero ngo bakaba bagiye kujyayo. Gusa nanone hano mu mujyi rwagati mu makaritsiye, ari karitsiye ya Rakiveri niyo nkunda kukubwira, kuko buriya nkunda kuyigeramo cyane, no mu masaha ya mu gitondo na nijoro nkunda kuhagera cyane. Twaraye duhuye n'isanganya, umugabo w'umuzarendo akubita umwana w'umusore, bararwana nyine, barwanye, yaragiye kumwiba ni umwana w'umusore ucuruza ibintu bya mobile by'amafaranga ya mobile ya telefone. Nuko aramukubita amuhindura intere, cyokora ku bw'amahirwe haza kuza bamwe mu basirikare ba MONUSCO
bamumwamururaho umwana bamujyana kwa muganga ariko ndakubwira ukuri ubugizi bwa nabi bw'abazarendo ndetse n'abafaridese bamwe na bamwe batafite ikinyabupfura tutibagiwe n'abapolisi bamwe na bamwe hano polisi nasiyonali nayo isigaye ikora ibikorwa bibi cyane ngira ngo nawe ku munsi w'ejo hari ibyo wari murambwira kuko naje gusanga ari byo ni ukuvuga ngo rero ubugizi bwa nabi bukomeje kwiyongera mu mujyi wa Goma urabona yuko uyu mujyi ukeneye kubahorwa ari nabyo abantu babonye ibintu byabereye ejo ibunagana aho abantu bibunagana bari bibereye mu mikino bishimye bameze neza babyina bagira gute bakavuga bati natwe dukeneye kubahorwa umutwe wa M23 wakabaye uza gutabara ahangaha ubwo rero muri iki gitondo ndakumenyesha yuko ashobora kuza kuba intambara ikomeye cyane mu bice bya Rumbishi byarangiye kwigarurirwa n'umutwe wa M23 nkubwira yuko ibi bice ni n'ibice buriya birimo amabuye y'agaciro cyane naho ubwo rero abantu batuye muri ibi bice cyangwa se bari aho hantu bagerageze kwisunga ndetse no kumenyesha abo umutwe wa M23 kugira ngo baze kubafasha kugira gute guhunga ndetse no kugenda berekeza mu bice bitandukanye andi makuru waba ufite na yayo magingo yangaya muri iki gitondo amakuru adasanzwe rero nahawe n'abantu banjye rwose ibikomeje kugaragara kuri ubu butaka bwa Repubulika ya Congo rwose M23 ikomeje gukora ibikorwa by'indashyikirwa mu bice bitandukanye aho iri guhiga abazanire n'aba FDL bakomeje kuzengereza abaturage yafashe urundi rwego noneho ubungubu ubundi n'ibikorwa byagaragaraga muri NWO zigenzurwa n'uno mutwe ariko noneho M23 iragira gutya igasimbukira no mu duce turi kure cyane yahazwi cyane yaho iherereye cyangwa yigaruriye ikagira gutya rwose igatera itunguye aba FDL n'abazarendo bihishe mu bishugundo bya hano muri Kivu y'Amajyaruguru yego yego ikabirukankana kugira ngo irebe yuko nibuza yatabara imbaga y'abaturage bakomeje kurenganywa n'abazarendo n'aba FDL bakomeje kwirara mu baturage babasahura banatwara inka zabo bunyago ibibazo bikomeje kugenda bigaragara kandi ubungubu mu gace navuga ko ari haruguru cyane ya Rubaya hano mu gice cya Buguri hirya cyane no mu ishyamba rya Bihiro hano hitwa za Kitsure no mu bice biri hirya cyane ya Mema ahangaha hirya ya Sitekati cyangwa ni mu gace ka Rukopfu yego ndaruzi aha rwose ndakubwiza ukuri yuko mu makuru nawe n'abantu bari ku mirongo y'imbere ku rugamba by'umwihariko imboni zacu n'abanyamakuru babigize umwuga bari hari ahantu ari kutubwira yuko rwose ubu M23 ikomeje gukora akazi kadasanzwe muri bino bice byegereye uduce yagiye yigarurira by'umwihariko kugenda yirukanira kure cyane izi force z'umutwe wa FDL yego zikomeje kwihisha mu nkengero za Rubaya aho Rubaya ibona yuko bakomeje kwitsimba mu buryo bwose bushoboka kugira ngo barebe yuko bagabayo udutero shuma ariko M23 nayo ikomeje kuhacunga umutekano ari nako sake naho rwose hakomeje gukorwa deployment zidasanzwe mu bice bya Kitumbiri ahitwa Shasha za Murambi za Mushaki hafi ahangaha za Kimoka ibintu byakomeye rwose intare zasarambwe mu makuru nkawe aka kanya zikomeje kuhakora deployment zo ku rwego rwo hejuru ni ukuvuga ngo barashaka guproteja ku buryo nta muntu n'umwe ushobora kwinjira mu ibyo bice uko yiboneye oya ibintu byakomeye ibintu byakomeye rwose mu makuru rwose turi kugenda duhabwa amakuru turi kugenda duhabwa ni uko mu bice n'ubundi biri kure cyane yangasake urabona yuko nk'agace ko gaherereye muri ino shyamba rya Mugando Mugando iri hafi cyane ya Kinigi ndetse ikaba hafi ya Bugembwe na mu bice bya Kimoka ndaruzi ariko urabona yuko n'ubundi muri ano mashyamba aherereyemo FARDC ndetse na M23 mu gice kimwe n'ubundi cyegereye Kinigi
ariko ndakubwiza ukuri gana munyamakuru nshuti yacu urugamba rwose rurakomeye ntago byoroshye ntago byoroshye hagati aho ngaho rero igisirikare cya FARDC nakubwira yuko gikomeje gukora ikintu cyitwa ibihano byo ku rwego rwo hejuru hari umugabo witwa Mpenzo Bruno ni majoro generali yatawe muri yombi mu kwa 12 ndateka 2023 akaba kandi yari komanda wa regio militeri ya 34 muri Noru Kivu ubu rero yagerejwe imbere y'urukiko arimo arasabirwa ibihano byo ku rwego rwo hejuru bamwe banatangiye kuvuga ngo barashaka ko ahabwa icyo gupfa ubwo rero ngo nta kindi azira arazira kuba ngo yaragize uruhare mu gutakaza ibice bitandukanye ngo kubera hari amafaranga ngo agera kuri miliyoni 20 zari zigenewe aba basirikare ngo bagombaga guhabwa ubwo mu mitungo nyine nawe urabyumva ubwo bamumereye nabi n'ayo makuru ari muri FARDC magingo yangaye bavuga bati abasirikare bakomeje mu by'ukuri kwibasirwa hagati aho ngaho ariko nanone mu bice bitandukanye bya Rutshuru naho ashobora kuba ibintu ntago bimeze neza kuko mu masaha y'ijoro kugeza no muri iki gitondo biravuga yuko ingabo za FARDC zikomeje kugaba ibitero mu bice bitandukanye hafi yahitwa za Cyagara aha n'ubundi muri Rutshuru bikaba rero ngo bashaka kwigarurira aka gace ariko icyo nakubwira intare za Sarambwe zariye Karungu zavuze ziti byanga bikunda nta kintu na kimwe mugomba gukora ahangaha urumva ubwo nuvango Cyagara ngira ngo nanakubwira yuko ni ibice byafi cyane kuko iri mu birometero 30 uvuye hariya za Kanyabayonga ibisasu rero byinshi cyane byakomeje kugenda biturika kuva mu masaha y'ijoro no muri iki gitondo urumva mu by'ukuri ibintu ntago byoroshye ibintu birakomeye cyane nshuti muvandimwe birakomeye cyane ariko ni ugusenga rwose abasenga basengera n'abaturage ba kino gihugu kuko abaturage ba kino gihugu nibo bakomeje kugenda barenganira muri bino bikorwa biri gukorwa na FARDC oya urumva abaturage nibo bari urumva guhoza karago ku mutwe akaga inzara ibiki n'ibiki urebye nk'ubuzima impunzi ziri hano zifite ni ukuri biteye agahinda ariko ndagira ngo nyibwire situasiyo y'aho ngaho Igoma uherereye ni ukuvuga ngo hano Igoma usibye ibyo bikorwa bibi nakomeje kugenda biri nkubwira biri gukorwa n'abazarendo ikintu cyitwa imyiteguro nicyo kiri kugaragara cyane ikintu cyitwa ibimodoka biri kuzanwa umunsi ku munsi bizanye ibikoresho by'intambara ikintu cyitwa umutekano kandi uri kugenda ukazwa mu bice bitandukanye duhere ku kibuga cy'indege tugagaruka hano mu vire tugakomeza mu bindi bice bitandukanye aho hantu hose abasirikare bagiye ari benshi cyane niko nakubwira ibintu birakomeye cyane ntago byoroshye ntago mbyuze urugamba n'ubundi zitandukanye n'ubundi hano muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko hano muri Masisi bishobora kuba bitari buze koroha kubera ko ngo FARDC yariye Karungu cyane ariko mu gace ka Bugomba hano hasi muri ino karitsiye ya Mbonde naho ngaho muri Kashi hano muri Kasho rwose ahitwa Mbonde n'ahitwa Ruwashi hafi y'aka gace kitwa Ngesha aza Burura aza Kasoko n'aza Busoro akomeje kuvuga ibikorwa byinshi bitandukanye ibikorwa rwose biri gutegurwa n'umutwe w'Umuventura aho uri kuvuga yuko rwose byanga bikunda ibi bice bigomba kubonekamo umutekano 100% kandi n'umutwe ugomba gukoresha imbaraga izo zose uyu mutekano ukaboneka oya birumvikana niko bimeze bikomeje kugaragara rero nyuma yuko n'ubundi force zezerera hano mu gace ka Mbonde z'igisiga cya Repubulika ya Kongo FARDC kwa isoya yabo ya SADC bashaka kwinjiramo
bageze gutya ubwo barabirukana nabo bize imitwe Sadek na Yesuke yinjira muri kayitse yambaye imyenda y'abasivile D karabaye nono urumva ko nabo baje n'ubundi nka nkababaza rendo barangije gufata imico ya FDLR bamaze gufata imico ya FDLR na FRDC ariko ntabwo ibintu biza kuborohera ntabwo bishobora koroha na gato za kitambi za kitambi na rushuri nawe si mirwano ya kazi amakuru n'ayahe ko ndeba ibintu bikomeje kuba ibicika njyewe amakuru mfite ko ari menshi cyane yaba ari mu mujyano wa Goma yaba ari mu bice bitandukanye bishyira Kivu y'Amajyepfo ndetse mufite n'andi makuru aturuka mu gihugu cy'u Burundi wa muntu wayo makuru ateye ubwoba ku ruhande rumwe abarundi burya barimo barapfira no barapfa hirya no hino ariko ayo ngayo yo ndakubwiza ukuri nta nubwo wamenya ngo ni abarundi bapfuye cyangwa se nabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo harimo ikintu cyitwa urujijo ngira ngo ndaza kubibwira abantu wenda nabo bagenda bitoranyiriza bumve ukuntu bimeze kuko turacyatohoza ariko icyo nakubwira intambara irakomeje cyane cyane muri ibi bice bishyira Kivu y'Amajyepfo za Karehe umutwa wa M23 ukomeje kugukosorera igisirikare cya FARDC ku buryo ubu bidasubirwaho hari ibice byinshi cyane bikomeje gufatwa ubwo ndagenda wenda mbigarukaho mu buryo butandukanye mufite kandi amakuru ya za Rutshuru Irutshuru ibintu ni amahoro ibintu ni umutekano mu bice umutwa wa M23 ugenzura ndakumenyesha ko uyu munsi hanabaye umukino wahujije amakipe yari ari kuri finali mu gikombe wenda ndaza kubabwira uko cyitwa hakaba hari na bamwe mu bayobozi bakomeye cyane bo muri M23 harimo nka Bertrand Bisimwa n'abandi benshi rwose bari bitabiriye umukino ndetse ndaza kubabwira n'ubundi butumwa bwagiye buhatangwa bwo kongera gusubiza ubuzima abaturage ukabona ko mu by'ukuri muri ibi bice byo muri bunagana ibintu rwose bimeze neza biraryoshye reka rero no kukuzinzika nawe utubwira wenda muri makeya udukuru cyangwa se amakuru waba ufite mu by'ukuri cyane cyane ayo muri ibyo bice byo by'amasisi yo hejuru amakuru mfite rero ntabwo ndi bujye kure cyane bice bya Kikuku rwose umuriro wazi yego ubwo winjiye muri Rutshuru niwe ubanjije kutwinjiza mu bice byiriwemo imirwano ariko nanone saa cyenda wongeye kumvikana igitero navuga bidasanzwe igisirikare cya Congo FARDC cyakomeje gutsimbarara yuko kitazaharara ahantu yego yandi makuru mfite ngira ngo mwabimenye nigeze kukohereza ubutumwa wowe n'umuvandimwe wanjye Rio yego yuko agace ka Kavumu n'agace Tanga rwose ahitwa Shanjo muri teritwari ya Karehe byamaze kwigarurwa n'umutwa M23 ndumva ayo ngayo tuyahuje nanjye niho nashakaga kubajyana ariko numva mu by'ukuri amakuru rwose abavandimwe bagiye batugezaho ntabwo baba batubeshye nanjye ubwo nari nyafite ubwo turakomeza n'ubundi tugenda tuyageza ku bavandimwe inshuti zacu kugira ngo bamenye mu by'ukuri uko ibintu bihagaze magingo aya ngaya ni ukuvuga ngo rero reka duhere mu mujyi wa Goma muvandimwe ndakumenyesha yuko ikintu cyitwa imyiteguro y'intambara ikomeje kuba ari myinshi cyane ni ukuvuga ngo kandi abasirikare cyane cyane b'u Burundi bakomeje kugaragara ku mirongo ya mbere mu bajya ku rugamba n'ubwo wumva muri ibyo bice bitandukanye barimo baragenda bahapfira ubwo rero ndakubwiza ukuri b'abasirikare wigeze kumva baherutse kuza bagera ngo kuri za 600,000 ubu ngubu hari bamwe batangiye kugezwa hano muri Goma bavuye mu bice bya Sud Kivu bakoresheje inzira y'amazi bigaragara yuko bagomba kugira gute kujyanwa ku mirongo ya mbere y'urugamba ni ibintu ubona yuko mu by'ukuri biteye ubwoba bigaragaza yuko igisirikare cy'u Burundi abayobozi b'u Burundi bakomeje kugira mu by'ukuri uruhare
muri iyi ntambara yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho imirwano ikomeje kuba mibi cyane mu bice bitandukanye ndetse umutwaro w'umuventuru ugakomeza gukotora nabyo ku rwego rwo hejuru n'igisirikare cya FARDC n'abambari bacyo. Ubwo rero ibintu ntago byoroshye mu by'ukuri, ibintu rwose bikomeje kuba bibi cyane hano mu mujyi wa Goma. Ikindi mu gace ka Rakiveri ndagira ngo nkumenyeshe yuko hakomeje kugenda haba amasikandare y'abantu barimo baragaragaza yuko batishimiye na gatoya imyitwarire y'igisirikare cya FARDC ndetse na Wazalendo, aho barimo baravuga bati mwebwe murimo muratsinda urugamba ubundi mukaza kudutesha umutwe muri kumwe n'abarundi, ibi bintu nago tuzabyemera. Baravuga bati isaha n'isaha hagomba kuba imyigaragambyo muri uyu mujyi wa Goma, hashobora kongera gutegurwa imyigaragambyo, nicyo nakubwira. Ntabwo rero ibintu byoroshye wadusimbukira nawe ukatujyana wenda kuri iyo mirwano tukanayeraho, nanjye ngagaruka mbabwira ku yindi ngingo y'abarundi bahuye n'akaga gakomeye cyane mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyepfo. Ariko nanone hakaba hari amakuru nanone ahita atwinjiza neza neza mu ishyamba rya Kibira, sinzi niba urizi, ni ishyamba ryo mu gihugu cy'u Burundi. Ni kuvuga ngo hagaragayemo imirambo myinshi myinshi cyane. Abamaze kumereza amakuru barambwira yuko iyamaze kubarurwa byibura ari mirambo 32. Ubwo ndabinjizayo mbabwire mu by'ukuri ibintu biri kuba, nubwire kandi ko iyo mirambo ngo yambaye impuzankano z'igisirikare cya FARDC. Wumva ukuntu ibintu biteye agahinda muri kiriya gihugu cy'u Burundi, birakomeye cyane pe. Tubwire rero ibya kikuku bimeze gute, siyo mirwano yatangiye ryari? Nakomeje kugenda mbyumva ariko nago mu by'ukuri namenye byose ngo byagenze gute. Wowe wabikurikiranye cyane, watuvira imuzi n'imuzingo kugira ngo abadukurikiye inshuti zacu bamenye ngo bimeze gute, ndetse nimba hari naho bisaba yuko bashobora kuba baza guhunga, ugerageze ubabwire nimba hari aho utekereza ashobora kuza kubera imirwano ikomeye cyane, ubwire nyine abaturage babasha gukurikira Kigali Radio News baze kwiyerekereza mu bice runaka, wenda bava mu bishobora kujya kuza kuberamo imirwano ikomeye cyane nimba yaba itararangira. Watubwira wenda uko ibintu byifashe? Kuvuga ngo mu bice bya Kikuku haje kumvikana imirwano mu masaha navuga yuko ari hakeye hafi saa yine, aho umutwa wa MV3 ahangaraga n'igisirikare cya Repubulika Kongo FARDC. Imirwano kandi yaje gusiga n'ubundi umutwa wa MV3 ukubise igisirikare cya Repubulika Kongo FARDC. Ariko nanone ndakurahiye nshuti muvandimwe, imirwano irakomeje mu bindi bice bitandukanye. Mwene sutarava aho ngaho, nimba waba uzi neza cyangwa se waba wamenye ukuntu ubundi imirwano yaho ngaho yagenze, ko nigeze kumva ngo harimo Abazalendo ngo bari bafite imbunda zo ku rwego rwo hejuru, ngo abasirikare ba FARDC ariko ngo bo bakaba aribo bari bazitaye ngo nyuma yuko bari bamaze guserera n'abo Bazalendo, ariko n'ubundi ngo bikaza kurangira umutwa wa MV3 uzigaruriye, byaba byagenze gute? Ese koko ibyo bintu nibyo Abazalendo basigaye barusha imbaraga abasirikare ba FARDC bimeze gute mu by'ukuri? Kuko numvishije aho ngaho ngo habaye imirwano ikomeye cyane uyu munsi. Habaye imirwano ikomeye, ariko nanone igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC gikomeje guteza urujijo rukomeye nshuti muvandimwe. Yego, no gusebera ku rugamba ku buryo bugaragara, ku buryo abaturage banatangiye rwose gutera icyizere iki gisirikare bya Burundi noneho. Batangiye icyizere kugita rwose, urabona yuko ibintu bano bantu bari gukora ibintu biteye agahinda ku rwego ruri hejuru, kuko nk'umwe mu mirwano yabereye hano wenda twirengagijeho gatoya muri aka gace ka Kikuku imirwano yabereye nanga mu bice bya anga fi mu bice bya za Busangara no mu bice bya za Bugembwe hafi muri amashyamba ya Bugando ngira ngo haje kubera imirwano idasanzwe yasakiranyije igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC, aho umutwa wa M23 wazamukanye bano bantu mu bice bya za Mugando hano muri ano mashyamba. Ibi ni ibitero washatse kugaba ngo bashaka gufata agace ka Kirambi ndetse n'agace ka Kimoka kuruta agace ka Karambi ndetse n'agace ka Kimoka. Yego yego,
ibitero bagabye bashaka kwigarura agace ka Bugembe n'agace ka Kinigi. Ariko ndakubwiza ukuri, abazarenda bamwirukanganye bamurenza imisozi ya za Gitego hano mu bice bya za Gitovu, bamurenza aha ngaha za Rushengo, za Kabusa, za Mukaka, mu misozi ya za Buguri, mu misozi ya za Mutandra. Ibintu mu bazarenda no mu FDLR bahuriyemo nabyo ni ibintu nakubwira yuko bidasanzwe, kuko ubu ngubu abenshi bazamutse bari mu mashyamba kure kure cyane aha ngaha za Kibira ndetse no mu mashyamba ya za Kirambo, za Rukwete niho bihishe, nanga mu mashyamba ya za Mutongo. Ibintu byakomeye cyane rwose, ndakubwira yuko urugamba rukomeje kugenda rukomera cyane, kandi uko bigaragara umutwe wa MV3 ukomeje kugenda ukubita hano abantu ku rwego rwo hejuru. Bikagaragara cyane yuko rwose ibintu bikomeje kugenda bikorana cyane ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC, kuko mu bari kurwana ino ntambara by'umwihariko ku ruhande rwa MV3 bari kutubwira yuko ngo uko bakubise iyo bageze mu misozi itegeye kure cyane aho MV3 itari, nuko bamwe bashinze bagenzi babo yuko ngo aribo bari kugenda babaruhaba. Yego, kuko ibyo ngibyo ngo ni nabyo byatumye basakirana cyane ngo bararwana ku buryo bukomeye, ngo biza kurangira abasirikare ba FARDC bataye imbunda, noneho ngo abazarendo barazifata. Urugamba rutoroshye, ni urugamba rutoroshye muvandimwe. Ni ukuvuga ngo se ahangaha rero uhise utuma ninjira kuri iyi ngingo y'intwaro zafashwe zikaba zarangije no kujya kumurikirwa uwitwa Byamungu, binagizwe mu ruware na komanda wa Masisi Baudouin Ngaruye. Ni ukuvuga ngo n'imbunda nabonye harimo mashini gani, nabonye harimo ziriya za Karachinikov, nabonye kandi harimo n'amasasu menshi cyane. Nono igitangaje hari imbunda ya sniper ikoreshwa n'aba sniper ya kera nabonye, niyo Byamungu yari afite, hari akavideo nari imaze kugashyira muri ya groupe duhuriyemo n'abavandimwe bose. Nuvuga ngo iyo mbunda ikintu gitangaje, buriya nahise mbona yuko imbunda burya zidapfa gusaza, yibaze ko iyo mbunda yari yanditseho fare. Rero naje gukurura amakuru, urumva? Nsanga ngo fare cyari igisirikare cyo ngo mu gihugu cy'u Rwanda, ari nacyo ngo cyatsinzwe n'inkotanyi. Abangaba nyine n'ubundi bafashe igihugu, babohoye abanyarwanda nyine igihe jenoside yabaye. Ngira ngo urabizi yuko hakozwe jenoside mu gihumbi kimwe 1994 mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo rero nibwo rwose ngo bafashe mu ntwaro zafashwe harimo iya fare, wibaze yuko yari itarasaza. Nabonye amarangi ayo yashizeho, ariko ngo n'imbunda ngo yajyaga ikoreshwa cyane ngo n'aba FDLR ngo mu gusheringa mu bice MV3 igenzura. Iyo rero nayo yarangije gufatwa, n'ubundi ni muri urwo rugamba, ni muri iyo mirwano n'ubundi yabereye aho ngaho muri ibyo bice bya teritwari ya Masisi. Urumva yuko mu by'ukuri ibintu ntago byoroshye. Intambara yabaye iyindi muvandimwe. Intambara yakomeye, ntago byoroshye rwose, intambara yakomeye. Reka rero mwinjize muri ibi bice byo muri teritwari ya za Karehe, ako wabanza ukatubwira, numvishije nawe hari ibyo wamenye by'ibice byarangije gufatwa, none nanjye nkinjiramo n'ubundi, ariko mpita nisimbukira nigira mu gihugu cy'u Burundi, nkabwira abantu ibintu byabaye mu ishyamba rya Kibira byo mu gihugu cy'u Burundi, ariko byanga bikunda bifite aho bihuriye n'ubundi n'iyi ntambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Watubwiraho gatoya kuri ibyo bice birimo ngo kwigarurirwa cyane n'umutwe wa MV3, nanjye nkaza nkunganiraho gatoya bundi ninjira no mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru rero atari yuvumbi mufitiye, ahitwa Sanzo, nyuma y'urugamba rudasanzwe MV3 yakoze ishaka kwirukana kigenzi gisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC mu bice byinshi by'iki gihugu, by'umwihariko ibice bihana imbibi n'agace ka Minova, aho MV23 ishaka guporoteja kano gace ka Minova no bice bihegereye
byaba ari bishya bya Aurora Bweramana bitonga ndetse na Ruhengeri no muri ibi bice byo hafi za Kamasi na za Rwamiko. Ndakubwiza ukuri yuko ibintu rwose byabereye kare ni ibintu bidasanzwe, kuko agace ka Shanzo kaje gusigara mu maboko y'umutwa M23 kandi biragaragara yuko urugamba rugikomeje. Ubukavumu nayo bari kuyigira amajanja araburaho na 35% ku ijana kugira ngo Kavumu ijye mu maboko y'umutwe M23. Dushobora kongera guhura mu makuru yandi mwereza neza uko ibintu bihagaze, kuko abantu bambaye amakuru bari hari aho kugira ngo bemere ku rugamba bambwiye ngo M23 iri kurwana umukukirizo ishaka gukuramo biriya bice n'ubundi byo muri kare. Ahubwo njyewe nanjye numvishije ngo neza neza rwose ngo Kavumu yo ni nk'aho barangije kuyifata burundu, ni kwakunda ahubwo ngo baba badashaka kuduha amakuru bitewe n'uko ngo wazarendo ibikomeza kugenda yagaresa gake gake, dore ko ngo ubungubu muri iyi minsi ngariyo ngo ifite imbaraga cyane abandi bose bacitse ururondogoro mu mirwano. Ubwo rero urakoze numva ibyo bice ubyumva neza byafashwe, ariko ndakubwira ko urumva umutwaye mu venturo n'ubundi si ibyo bice gusa, kuko magingo aya ngaya ubungubu tuvugana nyine ubwo twari tutangiye ikiganiro muvandimwe ampaye mesaje arambwira ati amakuru nari nkuzaniye ni uko ubungubu ibice byinshi byo muri teritwari ya Karehe bikomeje gufatwa, ati ibyo bice bidasubirwaho noneho bifitwe n'umutwaye mu venturo n'ubundi yari yatangiye urugamba rwo kubibohora ku itariki ya 24. Ati ni ibice byahitwa Kabingo, ati ahitwa Kamatanda ndetse na Kaburi, ati M23 yahafashe burundu burundu ndetse kandi ikaba za mbunda bwa bubiko nakubwiraga nibyo koko yarabutwitse. Ubu bidasubirwaho nta muzarendo n'umwe ukiri muri ibi bice. Ati n'uwari usanzwe n'uwari umaze iminsi ahidegembya ubu bose babamazemo burundu burundu, hari abafashwe miri hari n'abandi bishwe. Ngira ngo urumva yuko ibintu bitoroshye, aba yagerageje kwandika ikinyarwanda ubona yuko kigoye cyane no kugisoma, ariko urumva ko ibintu mu by'ukuri byageze iwandabaga. Rero icyo nakubwira muvandimwe, duhita twinjirana neza neza mu ishyamba rya Kibira. Ibintu byabaye nakasa mutwe umugani wawe niwo ukunda kubikoresha, ibintu biteye ubwoba. Uti rero bimeze gute? Ni ukuvuga ngo urabona iyi mirwano ikomeje kugenda iba, abasirikare bamwe muri iyi minsi bari kujya bapfa, abantu ntibanamenye ngo bashyinguwe ngo byagenze gute. Nuvango kandi abarundi bari gupfira muri uru rugamba ku rwego rwo hejuru. Ariko nanone kubera kukubwira rero aya makuru, nakubwira ko n'ubundi ari amakuru mu by'ukuri, ubona yuko arimo imvange nyinshi cyane. Igihugu cy'u Burundi n'igihugu cy'u Rwanda nacyo ntabwo bameranye neza muri iyi minsi. Ni ukuvuga ngo iri shyamba rya Kibira rero ni ishyamba n'ubundi, ni ukuvuga ngo ni ishyamba ryinjira mu ishyamba ngo rya Nyungwe ryinjira mu gihugu cy'u Rwanda, ariko Kibira ikaba iri ku gihugu cy'u Burundi. Iri shyamba rero ndakumenyeshamo kuko ngo ryasanzwemo imirambo igera kuri 32 y'abasirikare bambaye impuzankano z'igisirikare cya FARDC. Urumva ni urugamba rutoroshye. Ubwo rero ngo aba basirikare 32 ngo bari bambaye impuzankano y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Urumva? Yego, bakaba rero mu iri shyamba ngo rya Kibira ku gihugu cy'u Burundi. Ubwo ndi gusoma inyandiko umuvandimwe yamaye, ati ku gice cya komine yahitwa Bukinanyana, aha ngo ni mu ntara ya Cibitoke. Ngiyi mibiri rero ngo biravugwa yuko yabonywe n'abarinzi b'aya mashyamba mu bihe bitandukanye ngo bitarenze ukwezi. Ngo icyakora ubutegetsi bw'u Burundi ngo ntibwigeze bushaka kugira icyo babivugaho, kuko ngo hari n'ibinyamakuru byinshi byatangiye kubyandikaho ngo bikanabaza amakuru, ariko ngo bakanga kubibabwira. Noneho ngo abandi bagakeka ko ngaba ngari zimwe mu nyeshyamba ngo zishobora kuba zirwanya igihugu cy'u Rwanda. Urumva? Bamwe bakavuga bati ese ni zashaka kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda,
bakaba wenda barazivuganye bati ntago biramenyekana ubwo n'ubutegetsi bw'u Burundi nabwo ngo bwanze kugira ikintu buvuga ariko hakaba abandi bafite amakuru avuga ngo n'abasirikare bavanywe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barwanaga intambara b'Abarundi urumva ngo bashobora kuba baraguye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwo urumva mu by'ukuri ni amakuru akirimo wenda kugutozwa mu buryo butandukanye wenda tuzagenda tuyamenya neza mu buryo bwimbitse ariko urumva ko ibintu byabaye ibindi bindi intambara yabaye imbere y'umugani wa wa muhungu muvandimwe wacu ibintu nago byoroshye rwose nago byoroshye birakomeye cyane sinzi ukuntu ibi bintu bizagenda gusa ubwo nanakubwira yuko abasirikare benshi b'igihugu cy'u Burundi ngo bakomeje gutabwa muri yombi barimo barafungwa cyane n'igihugu cy'u Burundi ngo kubera kwanga kwitabira imirwano yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo urumva nabwo mu by'ukuri navuga yuko ari akaga gakomeye cyane kuri aba basirikare ni akaga gakomeye cyane mu gihe abari hano bakomeje urabona barikomeje gupfa mbese ibintu urabona yuko mu by'ukuri byabaye ibindi iyi ntambara yabaye imbere y'umugani wa wa muvandimwe nimba rero nta yandi makuru wenda waba ufite izindi update zitandukanye twasoreza ngaha tukaza wenda kuzinduka nanone tugeza aho amakuru inshuti zacu abavandimwe bacu bakadasohoka rwose bakurikira Kigali Radio News nta kibazo rwose natwe nicyo tubereyeho hano yego ariko hari amakuru nanone tutapfa kurenza ingoye kuko igihugu cyacu nicyo gikomeje nyine kubigenderamo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibaze kuba ubungubu iyoboye urutonde rw'ibihugu byo muri Afurika ngo byongereye cyane amafaranga biyashora mu ngengo y'imari igenwa bya gisirikare kuva 2023 ariko ukabureba uburyo ki bakomeza gutsindwa intambara umunsi ku munsi mu gihe bakomeza gushora amafaranga y'abaturage urumva nabyo ni akaga gakomeye ibibazo byinshi dukomeje guterwa na buno butegetsi bwa Tshisekedi Tshilombo Tshisekedi Tshilombo akomeje kwararika igihugu umunyepolitike bamufashaga mu kumushyigikira bakomeje kugenda basa naho batumvikana nawe cyane uretse yuko ibingibi bidakunda kuvugwa cyane we ntago urumva ntago bivugwa ariko mu by'ukuri biteye ikibazo biteye impungenge sinzi ntago wabona ukuntu mu by'ukuri bivuga ibi bintu urabona ko biteye impungenge mu by'ukuri birababaje cyane gusa ubwo naringiye nababwiye ibintu byabaye ni imikino yabereye Bunagana imikino y'umupira w'amaguru uvango ni imikino ya y'igikombe ni finali ya USAF ngo yitwa kwetu ni kwetu tournament yego ni turnuwa kwetu yabaye nyine ndetse ikaba rero yagirwa yaragizwe mu ruhare na bamwe mu bayobozi b'umutwe wa M23 cyangwa se Alliance Fleuve Congo muri rusange abaturage bakaba bari bafite umutekano muri ibi bice bya Bunagana nyine bakora celebration n'amakipe amwe twatangiye kumenya amakuru naramenya mu by'ukuri ikipe yarangije gufata igikombe ariko ubwo wenda umuntu azayibabwira neza uko byagenze byose ariko wabonaga ko mbese wari umukino ariko wari ibirori mu by'ukuri yego ariko sinzi hari umuvandimwe wanjye drone yacerereye mu bice bya za Kanyabayonga akubwirwa iki se kandi mwoka byarama ama ubutumwa budasanzwe rwose reka mbugusomere yego arambwiye ati numvishe muvuga amakuru mwirengagiza yuko Kanyabayonga ubungubu igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC cyakajije umurego rwose ngo byanga bikunda kirongera kigabeyo ibitero aho rwose ambwiye ati ndababonye bamanuka n'ibifaru baturutse muri bino bice bya za Rutero karabaye nono ati kandi M23 nayo ndayibonye
nayibonye yongera abasirikare benshi hano Kanyabayonga muri bino bice bya za Musange. Yego yego. Arambwira ati mu bice bya za Kagemere ahanga Kirambo hari hari abasirikare bakeya kutwa M21 naho ubungubu bongeye gushyirwa abasirikare benshi umutwe wa M23 karabaye ariko ntabwo byoroshye ubu mu bice bya Kirumba. Numvishe ibi bice mutari kubivugwa no mu bice bya Burotwa ntarina rero mu bice bya Muringa ahitwa mu bice bya Mushenge ahitwa Buhimba no muri Kamatsi hakurya ya parike ya Virunga ahangaha naho M23 mu buryo budasanzwe naho ntabwo tuzi ukuntu izina zataramwe zahagabye ibitero bahatakiye bahatakiye urabona yuko ahubwo ngira ngo na Rupero bari bwisange bahageze baciye muri ano mashyamba ya za Mushenge ndetse na za Butungi ubwo bari bari gushushubikanya abazarendo kuko numvishije ko muri biriya bice ngo hari hamaze iminsi hari abazarendo bari kuhitoreza. Arambwira ati kandi muri ano mashyamba ya za Karimba za Buhuma za Rukuzeze anga za Arimbo amayi Arimbongo utu duce ni ubwa mbere mwumvishe mu bandi urumva aho na ahara hari ahantu henshi umuntu aba atari yanagera rega none urumva hari ahantu henshi umuntu aba atari yanagera ku buryo banakubwira rega igihugu ni kinini iki gihugu ni kinini cyane. Arambwira ati ahangaha za Rupero ariko naho kigisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC ati za Kitoma na za Karongo za Kasone hingi za Kirungu ndakubwira uzukuri yuko ngo igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC gikomeje kwegeranya abazarendo nama FDLR ariko nanone ibitero byabereye hano mu bice bya Kiribata za Karimba ndetse na za Butungi ngo byahitanye abo bazarendo barenga 11 n'aba FDLR 4 ndakubwira yuko abenshi baguye mu kiyaga cya Eduwari abagerageje guhungira muri parike ya Virunga bambuka hano muri Eduwari ngo baguyemo rwose ubungubu imirambo iri kureremba hejuru y'amazi mwana we ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye operasiyo zidasanzwe muvandimwe yego birumvikana nkomeje kugendamo n'ubutumwa twari tugiye abavandimwe bacu tutabahaye amakuru tubwire kuko urumva nyine rega bajya batwihanganira ku ruhande rumwe ntabwo biba byoroshye uyu munsi nibanze mu bice bya hafi hano za Sake no mu bice bya Goma ariko ntabwo njyewe narindi hafi yo muri ibi bice bya Rusayo na Rutoke ariko amakuru mpawe ni uko ngo polisi y'iki gihugu cya Repubulika ya Kongo ngo yongere rwose kwihara mu baturage iri kumwe n'abasirikare. Uravuga polisi nasiyonali ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyane rwose amakuru mawe rwose ngo uyu ni umuhango watangiye saa cyenda n'igice karabaye nono aho bari gusaka abaturage by'umwihariko abacururiza muri uno mujyi wa Goma bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ubwo ni mu bice ntaramenya ukuntu ibintu byifashe kuko uyu munsi nanjye nsa naho niriwe muze cyane kubera urabona bari n'umunsi w'Imana hari igihe umuntu hari ibintu bimwe na bimwe adakurikirana neza komeza umbwire ni ubutumwa bungezeho noneho murerega nawe mu kanya barazi baguye n'ayandi ntabwo byoroshye rwose mu misozi ya Mushaki ahangaha za Sake aha rwose naho mubyara wanjye uherereyeyo arambwiye ati ibintu byakomeye muvandimwe urugamba noneho M23 porogaramu sisiteme umweyo rwose operasiyo umweyo ikomeje guca impaka ku ruhande rwa FDLR na wazarendo barimo barakubakura
muri ibi bice bya Mushaki ndetse no mu bice bya Murambi no mu duce twa Matana tutibagiye mu bice bya Bitongo hafi hano ya za Rubaya ubwo nakomeje nana mu operasiyo ari kubera Rubaya ndi kumva nshuti muvandimwe ibintu byakomeye rwose mu makuru yandi turi bugarukeho ngira ngo ibintu dushobora kumva yuko noneho urugamba rwa kase kuko igisirikare cya Repubulika ya Kongo giherereye hano mu bice bya Kinyere no mu bice bya Busoro ndi kumva yuko ngo nacyo cyakaze rwose kivuga yuko za rukopfuna za bugabo kigomba gucayo ngo kigaca mu bice bya Kaniro kigafata Kinigi kigafata Bitongo no mu bice bya Kibaye na Karenge urumva yuko urugamba rukomeje kuba indirenge wa mugani w'umuvandimwe ibintu byakomeye muvandimwe ibintu byakomeye ntabwo